Umuyobozi wa PLO cyangwa se Palestine Liberation Organization akaba n'umuyobozi wa Palestine Mahmoud Abbas yamaganye yivuye inyuma Benjamin Netanyahu ukomeje kuvuga yuko iby'amahanga ari kuvuga yuko hakenewe two states cyangwa se two states resolution ko Palestine ibigihugu kigenga ukwacyo na Israel ikaba igihugu kigenga ukwayo kibyo bidashoboka rwose ndetse Netanyahu arenga akavuga ko na nyuma y'iyi ntambara abo muri Gaza badakwiriye kwitega yuko bazagira ukwigenga bazagira ukwiyobora rwose ko Israel izakomeza kugenzura hariya. Ibihe byiza nshuti mwese mukunda kandi mugakurikira makuru n'ibiganiro byankuye mu rugi Ive official kubari mu Rwanda i Burundi naha hafi aho dusangira igitondo tukanasangira umugoroba mwiriwe neza. Iki ni ikiganiro cya nyuma cy'uyu munsi kwa gatanu turi kwinjira muri weekend ariko ku munsi wejo naho mfite ibindi biganiro rwose byinshi by'umwihariko ubushize twacikirije igice cya mbere cy'igitabo 48 Laws of Power mu ngingo cyangwa se amategeko 48 agize icyo gitabo twari turi kugenda tugaruka n'undi mu kiganiro twita igitabo tumaze kugera kuri episode ya gatatu ku munsi wejo ndasohora episode ya kane ari nako mbabwira ko mu cyumweru gitaha kuwa mbere bihundiye ndasohora episode ya kabiri y'ikiganiro Africana twamaze gusohora ikiganiro twasohoye ku itariki 26 z'ukwezi kwa 10 mwaka ushize tubigenza gake ariko bijyanye n'uko no mwaka tugomba gukora cyane ntakabuza ibiganiro byose dufite bizasohoka ukuyemo ivanjiri yo nshaka kuyimurira ku yindi shene navuga yuko ya niyo umuvandimwe kwa dufite uburyo dukoranamo ariko naho ninge nzajya nyikora dushobora ntabwo turamenya nimba tuzayihindurira izina cyangwa tuzayikomeza uko yitwa ariko mu biganiro byose twari twadatangiye kuri nkuye mu rugi Yepfo official ukuyemo ivanjiri ibindi byose no mwaka noneho tugiye kubibona mu furirizo amakuru ibyegeranyo bidafite amazina of course bishingiye ku nkuru zihari ariko nabyo kuko nabonye hari abacraminga sometimes imba mbumva nicecekeye bamwe nkanababona mu kuntu nkikomereza ariko kuko muba muri abantu nubaha babandi bambwira bati twe dushaka kujya tureba ibyegeranyo gusa rwose natangiye kujya nshyiraho n'ibyegeranyo ikimenyetso cy'uko icyo ari icyegeranyo niba ari icyegeranyo ukunda koko ego niba atari cyo ntibikubangamire ugacaho ukikomereza buri kintu cyose nzajya nshyiraho ikimenyetso gituma niba ari cyo ukunda ukihasanga urwandiko n'urwandiko Africana igitabo icyegeranyo amakuru ubusesenguzi gutyo ubwo si muri produits zirindwi dufite imwe niyo tubaye tujyanye ahandi nyine kandi biba bigomba kugenda gutyo nizere ko mumeze neza by the way reka twite tujya mu kiganiro ku buryo nakita ko burambuye ndakigira kigufi kuko ni icyanyuma cy'uyu munsi mbere twagize amahirwe yo kugira ibindi biganiro birebire ntabwo rero nshaka kuza kubarambira. Netanyahu ubu noneho muba mu rwanya hari yongeramo nabanzi b'umutwe bahanganye wa Hamas abo ni bande umuyobozi wa PLO cyangwa se Palestine Liberation Organization akaba n'umuyobozi wa Palestine Mahmoud Abbas yamaganye yivuye inyuma Benjamin Netanyahu komeje kuvuga yuko iby'amahanga ari kuvuga yuko hakenewe two states cyangwa se two states resolution ko Palestine ibigihugu kigenga ukwacyo na Israel ikaba igihugu kigenga ukwayo kibyo bidashoboka rwose ndetse Netanyahu arenga akavuga ko na nyuma y'iyi ntambara abo muri Gaza badakwiriye kwitega yuko
bazagira ukwigenga, bazagira ukwiyobora rwose ko Isiraheli izakomeza kugenzura hariya. Ibi rero ibihugu bitandukanye biri kubyamagana, ibihugu bitandukanye birabyanga. Mu bamwamaganye Benjamin Netanyahu, harimo n'umuyobozi wa Palestine Bwana Mahmoud Abbas, nawe werekanye ko ibyo ngibyo byaba ari ibintu bibangamye cyane. Mu gihugu Netanyahu we rwose atabikozwa, Abbas we aranasaba yuko bishoboka amahanga yagira uruhare. Abbas yarenzeho avuga ikintu gikomeye, arababwira ngo amahoro azashoboka gusa ari uko hariho Palestine yigenga kandi yemewe na Roni, none na Isiraheli ikabukwayo. Muri make ubwo Abbas ari gusunika ko akarere kongera gutunga ibihugu nk'ibyari bihari cyangwa ibyari byemewe mbere y'igihumbi kimwe 1948. Nimwe mu nkuru ziri kuvugwa zifitanye isano n'intambara ya Isiraheli na Palestine. Ariko indi navuga iri kuvugwa cyane ni nkuru ijyanye n'abahuti bo muri Yemen bari guhangana n'ibi bihugu, Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Abongereza, Espagne n'ibindi bihugu by'umwe, ariko ugukubana gukomeye kukaba mu nyanja itukura. Ubu abahuti bamaze gusohora itangazo rivuga ridaca ku ruhande ko mu bantu bahanganye nabo rwose hatarimo Ubushinwa n'Uburusiya. Abahuti bavuze bati twebwe tuzakomeza turase amato yose y'umuntu wari we wese ufitanye umubano mwiza na Isiraheli. Ariko mu bantu tuzabangamira, mu bantu bafite amato tuzagirira nabi, Abashinwa n'Abarusiya ntibarimo. Ubushize naze mbabwira ngo bisa nkaho abahuti bari kuri remote cyangwa se telekomande y'igihugu cya Irani kibabwira giti aba banterega nta kintu batwaye. Kandi icyo gihugu cya Irani nacyo kikaba gifite ijambo cyangwa se abantu bawisparinga mu matwi yacyo ari bo Barusiya. Niyo mpamvu ubona rwose abahuti badafite ubwoba, na cyane ko mu buryo bweruye noneho Irani iri kubahereza inkunga, ikomeje kwegereza hari intwaro anashobora kwimukira intambara. Ari nayo mpamvu bamwe mu Banyamerika bakomakoma kugira ngo nibishoboka Amerika ireke ingufu iri gukoresha mu guhangana n'abahuti. Imaze kubagabaho ibitero birenga inshuro mu buryo bukomeye enye, imaze gusinkinga amato yabo atatu, hari n'abagiye bapfa mu bitero bitandukanye. Ibyo ariko uwitwa Benjamin Netanyahu we ntabikozwa. Netanyahu naze mureba bari kumuga batari ko uwe byitegereje ubundi ntabwo ubona uhanganye na Irani. Kuki ubundi utarasa Irani? Ndababwira ati ubundi si ndo kubwe ko Irani tutarasana, Irani turarwana. Bati mu rwanira he, ati ni proxy ariko turarwana. Ni nk'abamubwiraga ati kuki utagaba ibitero ku butaka bwa Irani. Ariko intambara ya Irani na Isiraheli yo ukabona ko iri kure y'ibishoboka, ni ibihugu byangana n'ibihugu bizirana, simbona ari intambara ishobora kuba mu buryo bworoshye, ahubwo mu rwego rwo guca intege Irani. Niyo mpamvu ubona iri kugenda ihura n'ibindi bitero biri en direct ku bantu bayo hirya no hino, abari muri Siriya, abari muri Iraq, ndetse ukabona ko batangiye kuyikozanyaho na Pakistani, igihugu nababwiye ko gikomeye mu buryo bw'igisirikare ndetse gifite n'intwaro kirimbuzi. Ku rwego ibi bihugu bwabyo biramutse birwanye, ibintu byagenda nabi cyane. Reka iki gice gisa nk'amakuru ajyanye n'ino ntambara ya Isiraheli na Palestine tugire gutyo tuse nk'abakiganisha ku musozo, ariko tubabwira amakuru. Wamenya ko bavuga yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zabujije Isiraheli kugaba ibitero kuri Libani, zayibwiye ziti uko guhangana na Hezbollah mugukore, ariko muramenye nyamuneka ntigukomere kuko birateza intambara ikomeye mu karere. Ayo ni amakuru yasohowe
n'ikigo gikora ubutasi bwigenga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kivuga yuko ubundi Hezbollah yakabaye irwana na Isiraheli ku buryo bukomeye cyane, ariko ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika arizo zagize gutya zigakomakoma rwose zikababwira ziti ibintu nyamuneka mushaka kudukorera, ibintu mushaka kudukoresha ni penalty, kandi iyo penalty aho kuyitera ntaho ni nko kuvuga ngo twebwe turakomerewe none mwebwe murashaka kudushyira mu ntambara ishobora kuduteza ibibazo. Ubwo ukamenya ko muri Gaza hapfuye abantu 15, ubwo ndi kugenda mbabwira mu makuru, ukamenya yuko abahuti bongeye kugaba igitero ku bwato bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakoresheje ballistic missiles. Izi ballistic missiles abahuti bakoresheje hano zakozwe n'Uburusiya, ubwo Amerika ikaba nayo yahoze yahise igaba igitero cya gatanu kuri Yemen, ariko igakomeza ivuga ngo ntabwo dushaka intambara. Bamwe mu banyamerika bazi iby'intambara barabwira abayobozi babo ko ibi bintu bitaboneye kubera yuko bishobora gutuma abahuti bagira gutya bagakomeza kurwana ndetse bagateza ibibazo ibihugu birimo n'iby'inshuti, nyamara intambara nta musaruro iri gutanga cyangwa se intambara nta kintu gifatika iri kugeraho. Ikiganiro tugisoreze he kwa Kim Jong-un, ubwo no ku bantu tuba tubanda mu biganiro munamenye ko ubu ni bumwe mu buryo turi gukoresha bwo kugira ngo turebe ko twakwepana na bariya bene wanyu bo muri Isiraheli z'inshuti zanyu, ari uburyo shene yacu bayikoreye ibyamfurambi. Bayikoreye ibyamfurambi rwose kubera ko ibiganiro bicaho cyangwa ukuri kuhavugirwa kuba kumeza ukuntu RPM iragendira huruduka bitari bimwe by'uko bisanzwe RPM mu kwa mbere cyangwa se ibintu biba bimeze nabi. Oya naho bihuriye kuko urumva nko kuva kuri gatatu kubasanzwe bazi bya YouTube bituma mbivuze hari umuntu abonye abyanditse muri commentaire usa nk'ubizi uburyo biba bimeze, ntabwo ubundi ari ibintu bisanzwe kuba RPM yava kuri gatatu n'ibice ikajya kuri 0 n'ibice 30 na cyangwa bingahe, ntabwo aba ari ibintu bisanzwe, ariko ubwo nahise nanabireba koko mbibona ko ibyambwiraga ari byo. Rero n'uburyo ndi gukoresha kuhita nzajya mbwira gukona nimba ndi kubabwira ibintu bya Israel na Palestine nkavangamo amakuru yahanda kenshi nimuzajya munabona mu ifoto y'ikiganiro cyangwa amagambo Israel na Palestine nayagabanyijemo muri titire y'ikiganiro ifoto mukabona ntabwo ari byo, ubwo mumenye ko impamvu ari iyo ngiyo no kugira ngo ibintu bigende neza. Ariko ubwo nkaje nyine mbahereza n'andi makuru yo kugira ngo twunganire iyo nyine ariko amakuru n'undi mwari mukeneye tukayashingiraho twiganirira ku bintu bya Israel na Palestine no kugira ngo binagende neza, ndashaka gushyiraho isaha iri précis tuzajye dushyiriraho icyo kiganiro twashaka tukabigenza gutyo kugira turebe ko bidukundira. Ukamenya ko rero Korea ya Ruguru yagerageje intwaro nucléaire ariko zica munsi ya mazi. Igitangazamakuru cy'igihugu cyitwa KCNA kuri uyu wa gatanu tariki 19 z'ukwa mbere bavuze yuko iri gerageza barikoze mu rwego rwo gusubiza ubushotoranyi, ni gerageza Korea ya Ruguru yakoze mu rwego rwo gusubiza ubushotoranyi ivuga ko bukorwa na Korea ya Majyepfo, ndetse ubwo bushotoranyi ivuga ko bukorwa na Korea ya Majyepfo ikavuga ko Korea ya Majyepfo imaze iminsi ikora ibyiswe joint drills ifatanyije n'ibihugu bitatu by'inshuti, ibyo bikaba gushotora Korea ya Ruguru, ndetse ikomeje kubabwira ko idafite ubwoba na buto kandi ko kwangiza cyangwa se kugaba igitero kuri milimetero 0 n'ibice 0.001 rimwe ku butaka bwa Korea ya Ruguru bizabyara intambara y'intwaro kirimbuze. Reka mbashimire cyane mwese abo twabanye muri iki kiganiro, mbararikire gukomeza gukurikira amakuru n'ibiganiro byankuye mu rugi Ive official, babwire nti ntimugire umujinya kandi ntimurakare, turaza gusubira mu bindi biganiro.